Hari topic duty. Ese umukunzi wawe agutenda mutabiteganyaga. Wa mukobwa we. Umukunzi wawe agutenda mutabiteganyaga. Akaba gusabye kuhagarika ishuri kugira ngo mubane wabyitwara mute wabigenza ute. Hi Rwanda, mumeze gute good people. Wanda tuje afite umutuzo cyane twinshi turaririmba tubuto kweza turi gutama tubuto twatwe turi gushaka imutuzo bigi gutwara. Muraho neza. Muraho. Bamwita Miss Ruganze Portes. Twagarutse cyane nanye ndacyari wa wundi ni muhira psychologist tugenda tuganira ku bintu bigiye bitandukanye mu biganiro bitandukanye hano kuri M250 TV. Iki ngiki kitwa Ruganze TV show. Hanyuma tubonana no mu bindi birimo bikitwa Psychology for Better Life, turebera hamwe inama zigiye zitandukanye zijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Yego. Miss Ruganza Portes. Murakaza de. Karame. Tuguhaye ikaze ku kiganiro cyacu. Mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Ni umwanya ubyumvute. Yego. Noneho hano hari topic duty. Ese umukunzi wawe agutenda mutabiteganyaga. Wa mukobwa we. Umukunzi wawe agutenda mutabiteganyaga. Akaba gusabye kuhagarika ishuri kugira ngo mubane wabyitwara mute wabigenza ute. Ubyumvute. Mbega topic. Ubyumvute. Nizi topic tuzana kugira ngo tuziganireho. Murakundanye bimeze neza, mukundanye ibintu byose mwitana sheri shushu ya ishyagira shushu bebe sweetheart nabu nabaki byose byashe ba sheri bashiri n'abashushu n'ababebe bya bindi byose na bimwe mukora byose bigaragaza ko nyine muri mu rukundo, ariko igihe kikagera ese Ruganza ari kundangaza ngo ndebe hasi umubabarire. Sibyo? Noneho nkakundana gape bimeze neza. Izi byago bya bindi nyine tubona ko n'imibonano mpuzabitsina ari yenga izamo. Bitewe n'ibyo mwemeje cyangwa se n'umurongo mwihaye, nyeka ko ntago yagufashe ku ngufu, ahubwo hari uburyo mwabihuje nyine murabyemeranya. Ariko nyuma yuko usamye agusabye kuva mu ishuri kugira ngo mubane murere uwo mwana neza. Birashoboka ko yarangije kwiga cyangwa se afite akazi, ariko tuzanyemo ako kantu ko kwiga kugira ngo, kuko bishobora kubaho. Abana bo muri secondaire, abana bo muri kaminuza baba barakundana nyine, bagira abakunzi. Hari igihe bibaho rero ko ashobora kugutera inda, wabyitwaramo gutagusabye kuva mu ishuri. Ishuri wari wararota kuvuga uti nge nziga ngera hanaha, ugize ibyago urasamye, umuntu mukunda naravuze ati ngo yino nubwo ari ibyago ariko gusama. Situasiyo nyine ni ibyago. Nyine kusama gusa utari wabiteganyije. Situasiyo ibaye rwose ibyago. Nubwo ikizavamo ari cyiza. Ntabwo ari ibyago. Uzi utabashije kumurera mu rugo. Ntabwo ari ibyago. Hari igihe utanamubyaruga. Ese wowe utari ibyago? Oya, ntabwo ari ibyago. Ibyago ni ikibi cye wenda kije nyuma yawe. Ikibi cye. Nacho, ubwo ni byiza ariko bishobora no kuvamo ibi. Ya, kuko utari wabiteganyije. Yego. Kuba uzabyara ni byiza, ariko kuba bibaye utarabiteganyije ni ikindi kibazo nyine kiba kije utari witeze. Yes. Ubundi wabyemera agukuye mu ishuri? Oya. Ambwira ati no. Namubwira oya, urabishya tubiziranyeho, wamfasha nkabanza ahubwo nkiga. Twamurira kandi nkaniga. Kandi wakwemera kumutwi twiga. Yeah. Ari abantu bahita babyanga. Tifsi abantu bazambona nabi. Ntago rero wenyine bibayeho sheri. Kuko gutwi. Yego. Ya papa. Ubwo se uyisuheraho? Uyisuheraho. Meraho. Do. Dore, Miss Ruganza ryanzaniye hano.
Umwembe uhiye. Guys, to ibiti by'imyembe arabimaze, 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 arabimare kuna rero mu gito. Na undo rero. Ramas. Yes. Uko Ukuro. Ubushita bumeze nabi dukomeze twirinde. Ya n'ukuri ko Imana nabonye bitabije pe. Birakabije. Eke byo tubivyo. Yes. Twikomereze. Waruri muvuga umwembe ugwa hasi kaba karabaye. Gakomeze. Yego ibo kantu waruye. Yes. Birashoboka ko watwita ukaniga. Wabisaba ku kigo. Jambo na bibaho ko umwana batwite akanabyara ariko agakomeza yiga. Ntabwo ari ngombwa ko niba utwise uva mu ishuri kuko yagufasha yenda wava mu ishuri ni ikintu kibi twese turabizi ukagenda ukabana nawe nyina akagufasha mukagira n'urugo yewe rwiza mukarera uwo mwana neza ariko wawishije nawe gushyira imbere nawe ahazaza hawe heza wakwiga akana gufasha kurera uwo mwana kuko ni uwanyumwembi ntabwo kumurera neza ari ukurinda kuva mu ishuri abatekereza kumukuramo kuramo inda tekereza kukuramo inda urabye abitekereza abasha ninde ninde kumva eh bavuga hari abantu batekereza gukuramo inda aho ngabo twabishyira mu kahe gatera inshuti yanjye gukuramo inda byose ntabyo ngushyigiki wowe ku giti cyawe ntiwabikora ubundi hano ni gahunda ni ubyumva uti yes nawe ushobora kuba wumva kuyikuramo ari byo byakubera byiza ariko ku ruhande rwacu ntabwo tubibona nk'igisubizo cyiza none se kubera ko hari nayo icy'amategeko yemera kugira ngo umuntu akuremo inda eyida wafashe kwe ku ngufu ugiye kubyara inda ishobora kugira ibibazo n'izindi mpamvu zigiye zitandukanye sibyo yes sibyo miss ruganzo uri kurangara wabonye umwembe none wasingukira pe umva ndawurishije amenyo mukombe ntabwo kuba wakoze ati amenyo tubyita ikosa kuba wakoze ikosa ikosa ryo kuryamana n'umuntu havuyemo imbuha havuyemo imbuto none iyo mbuto ugiye kuyangiza nakundanaga nibyo mugera ku rwego rwo ko muryamanye hajemo kesi yo gutwara inda ese urwo rukundo gukuramo uwo mwana ukamwica umuziranenge utazi ngo ejo hazaza azaba iki azakumarira iki ubundi rwo nibwo rugiye gukomera se niyo nkingi ya mwana ubundi abandi muzabyara bizaba bimeze bite yego uwa mbere yaratakaye cyangwa se ahazaza ntabwo uzicuza icyo kintu wakoze ese mu mutima wawe uzumva utuje ese nuyikuramo ukajya ku ishuri uzaba uri kumva iki uri wa wundi wa mbere cyangwa uzaba mu mutwe wawe harimo gutwita gukuramo inda gutwita kwica umusama nakwica ntabwo umuntu abaho neza n'ubundi ni nacyo twagira ngo dukomozeho ngira ngo wenda reka ibyo kuyikuramo tube tubiretse turebe ibijyanye no kwiga kuba wahagarika ishuri warera umwana ukaniga yego byose ukora ibigiye kandi ukanabaho neza ukabaho neza utuje hamwe n'umwana wawe nyereka nibwirire uri kumusaba kuva mu ishuri rimwe na rimwe hari igihe umuntu aba akeka ko afite amafaranga yes aya mafaranga afite azadutunga va mu ishuri ariko umuntu yari ari kwiga n'ibindi bizongera umutungo mwarimu ufite byongera ku mibereho nyine mwamusanzwe mubamo biba byiza rero ko n'ubundi kwiga nimba ubibona nk'ikintu kinyeza mu buzima bwawe ufite intego yo kwiga koko nibyo koko bitera ipfunwe bikumva nyine warakoze ikosa ariko tunaboneraho tubagira inama yo kugana inzobere ukamuganiriza ukamubwira ko bikujena nyine kujya kwiga kandi uracyashaka kwiga ya kagufasha ipfunwe isoni mukareba ko hari uburyo byagabanuka yes kandi n'uwo mugabo wawe nimba gukunda
cyahindi tuvuga ngo urukundo rwa nyarwo urabanza ukabaza umu wateye inda ese bigenze gutya cyo byakubangamira yego ese ubyumva gutina dushyaringa ibitekerezo mu gashari kamuha umwanya nawe akavuga uko abyumva ndumva nakomeza nkiga nta kintu bintwaye yego turacyakundana n'umwana dushobora kumurera ndumva nta kintu bintwaye muri rusange twemeranya ko kwiga ari ikintu cy'ingenzi kuganira cyo kintu cy'ambere yes mbere yuko agira umwanzuro ufatwa yego muha umwanya nawe agira icyo abikubwiraho uwe mubwira uti va mu ishuri nkaho ari umwana w'igitambaro umuntu ugeze ku kigero cyo kubyara nawe afite ijambo rikomeye yo kwifatira icyemezo reka dusoze tureke fiyete ajye kwirira umwembe we uretse ko ndi bumurya bavuga gute ndi bukuryane nyumvira mana reka tubabwire ko tubakunda ndumva aribi yani ibyo nabo batubwiye babiganireho muri mwakoze kubana natwe kuri MK50 z'ingaro ganze kwishwa mukabanga kanuza ka ubyumvute turakunda cyane mukabaga karo ka ubyumvute yes ni Miss Ruganze nanjye nari muhire psychologist mu biganireho n'umukunzi wawe hari igihe mushobora kwisanga iki kibazo cyababayeho umwe muri mwe wenda arakiga cyangwa se mwese murakiga muzareba ikizakurikiraho bitewe n'ikintu muri muze kuganiraho mugahuza hanyuma turabakunda cyane nawe ubutaha ndabakunda cyane nitwa Miss Ruganze Potes ciao ciao.